wa 15 umunsi n'umunsi wa 14 ni umunsi wo gusoza ibikorwa byo kwiyamamaza ku bakandida perezida ndetse n'abakandida depite muri rusange mu gihugu cyose. Bivuze yuko guhera ku munsi w'ejo nta n'umwe uzaba wemerewe kwiyamamaza. Ku ruhande rwa FPR Inkotanyi cyangwa se ku ruhande rwa Kagame Paul, umukandida wa FPR Inkotanyi arasoreza bino bikorwa mu karere ka Kicukiro. Turi mu murenge wa Gahanga, kuri site ya Gahanga twamaze kuhagera nk'ibisanzwe ko maze kubimenyera. Twageze kugira ngo tuze kubakurikirana ibikorwa bibera ahangaha byose uko byakabaye akantu ku kandi uko bisanzwe. Tugiye kuganira na bamwe mu baturage hano, hanyuma tumenye imbamutima zabo, turebe impamvu bijimye, kuko urambuye amaso hano urabona barishimye kubera barimo barabyina, ukabibona ko barimo kubyina hirya no hino bijyanye n'injyana z'indirimbo zirimo hano zamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi. Muranyemerera mbanze nganire n'abaturage bamwe hano. Iki mwaje hano mwazindutse mukaza mukicara hano mugategereza? Dufite impamvu nyinshi zatumye tuzindukira ahangaha. Twaje gushyigikira umukandida wacu Paul Kagame, twaje kumwereka urukundo yadukunze kuva kera. Ugiye kureba muri rusange nta kintu twamuha, nta n'icyo twamwitura, ariko uyu munsi twazindukiye ahangaha kugira ngo tumwiture ibyiza yadukoreye, kugira ngo tumugaragarize urukundo yatweretse urukundo kuva kera, yubaka iki gihugu agikura kuri zero, agikura ku busa. Uyu munsi kikaba ari igihugu gifite ijambo ku isi, umunyarwanda akaba afite ijambo ku isi. Byose niwe tubikesha imiyoborere myiza ye. Rero niyo mpamvu twazindukiye aha, tukicara aha tukamutegereza kugira ngo tumwereke urukundo yatwetse nk'abanyarwanda. Kicukiro yabahaye iki muri Kicukiro? Muri Kicukiro yaduhaye byinshi. Yatwubakiye amavuriro, yadukoreye imihanda. Ubu urabona uyu muhanda ujya Bugesera, mbere uriya muhanda kari akantu umuntu asesera, ariko ubu ni umuhanda mwiza w'icyitegererezo. Iki kiraro cya Kicukiro hano centre, umuhanda ugeretse rwose. Dufite byinshi cyane yakoze. Rero niyo mpamvu twaje ahangaha kugira ngo tumushimire. Reka njye kuri wowe nyirizina nkawe nk'umupapa w'umuntu, ni iki wagezeho iyo bitaba Kagame? Ikirago ntakigeze. Hari byinshi kubera imiyoborere myiza. Buriya iyo ufite umutekano ugera kuri byinshi. Ubu njyewe ndi hano ndi umukozi, ariko mfite ibikorwa ahandi hantu nko mu giturage. Mfite ibikorwa byinshi cyane, rero mbikesha we. Niyo mpamvu naje ahangaha kugira ngo mushimire. Noneho nibigera ku itariki ya yindi 15 nibwo noneho nzamwereka urukundo rwa nyarwo. Ijana kurindi kuko mukunda kubivuga se? Ijana kurindi.